Muhaye kaze na none kuri Bansi de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza bumenyereye twageze ibiganiro bitandukanye. Uri kumwe nanjye dohote uw'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese kuri mukomeza kudukigikira. Tugiye kurebera hamwe na none uyu munsi myitwarire igera kuri ine cyangwa se etape zigera kuri enye umuntu acamo kugira ngo umubano w'uburozi abamo awurangize. Ndetse n'ibintu ibi bintu bitatu bibanza nubibona uzamenye neza yuko urwo rugo rwawe cyangwa se urwo rukundo uri kumwe n'umukobwa cyangwa se n'umugore cyangwa n'umugabo n'umusore na ahantu bizagira. N'ubundi uzatinda ukererwe ariko n'ubundi uje gushiduka usange birarangiye. Tuti zanjye rero kwinda biruta kwivuza. Turifashisha igitangazamakuru cya Sadehi cyo kwa gatatu z'ukwa 11 2022. Abantu rero muri mu rukundo umva urukundo rurimo ibibazo byinshi ruraryana cyane. Niyo mpamvu rero ibi bintu nubibona uzamenye yuko urukundo cyangwa se n'umubano uri kumwe n'umugore n'umugabo cyangwa n'umusore n'umukobwa birimo bigera ku iherezo. Ikintu cya mbere igihe ugeze igihe ukorera umuntu ibyo ari byo byose ukabona rwose nta kintu ahindukaho ukabona ni wa wundi mubisi ukumva utegetswe igihe cyose kumukorera ibintu kugira ngo mugumane n'uwo muntu ariko n'ubundi ugasanga nta mutekano ufite. Ibintu byose yikorera umuntu kugira ngo amahoro ahinde menya ngo umubano n'uburozi bwuzuye cyane wishyura igiciro cy'ibyo ukoze byose. Ibyiza ukora iyo umuntu urabyishyura ibibi byo sinakubwira uko ukoze ibyiza kwishyura ibibi. Urumva rero umuntu uri kumwe nawe umukorera ibyiza gukorera ibibi ni kimenyetso kisimusiga yuko urwo rukundo cyangwa umubano wayo nanu uzigera ugera. Abantu batangira bakundana ukabona rwose abantu bameranye neza ibintu bimeze neza ariko uye kajya kubona mu kanya gato nka kuguhumbya abantu batangiye kwangana kandi banabana. Rero nubona ugeze ahantu uri gukorera umugore muri kumwe cyangwa umukobwa muri kumwe ibyiza byose kugira ngo amahoro ahinde ariko ukabona nakihinduka menye yuko umubano wawe uri hafi kugera ku iherezo. Igihe cyose uzumva yuko urimo gukorera umuntu ibintu kugira ngo amahoro ahinde kugira ngo ugire umubano mwiza ugarure ariko ukabona nagihinduka uko urushaho gukora ibyiza ahubwo ibibi nibyo birushaho kugeraho nibyo wakira nibyo wa muntu agusubiza agasuzuguro ibitutsi uzamenye ko umubano wanjye nta hantu uzajya. Ugomba rero kwishyura igiciro cy'ibyo bintu urimo kwihambiraho. Kwishyura igiciro na marira kwishyura igiciro nukumva usaze nukumva umeze nk'umuntu wasinze nukumva witakariza ikizere no mubano kumva nta hantu ushaka kujya nicyo giciro cya mbere wishyura. Kabiri igihe cyose uzumva mu mutima wawe harimo ikintu cya rancœur cyangwa se kumva uguwe nabi ukajya utanga ikintu cyacyo cyose kuko biri kose ibyo ubona bitandukanye n'ibyo watekerezaga uritanga ariko n'ubunini ugasanga kwitanga nta kintu byamaze ugatanga buri gihe cyose ugatanga igihe ugatanga ubutunzi ariko ugasanga ibintu byose nta kintu bimaze. Igihe rero rwose yubabajwe nuko ibintu bitarimo bihinduka buriya nuko ufite umutima mwiza yuko ibintu bizahinduka ariko ndagutangariza yuko ibintu iyo bitinza kenshi biba umuco nago bihinduka nyine. Rero uyu muntu muri kumwe uyu munsi iyo arimo gukora ibintu bimwe bikakubabaza cyane ubwo hari uhora wiciraguraho ubona ibintu bitarimo guhinduka nuwe nago bizahinduka bundo umuntu wo guhinduka na no gushyaho imbaraga ngo ahinduke ahubwo arahinduka ku giti cye kubera ko abishaka kugira ngo mumerane neza ariko nubona ushyiraho imbaraga kugira ngo umuntu ahinduke ahubwo urimo gutuma atazanahinduka buriya umuntu ugukunda rwose ahubwo anahinduka nta n'ikintu umubwiye kugira ngo atakubangamira. Rero nubona igihe cyose umuntu muri kumwe rwose ufite umutima uguwe nabi akaba nigiye rwose ugeraho n'ahantu ukavuga uti nani ibintu nongeye gukora ibintu byose ukabivamo menye neza yuko rwose umubano wanyu n'ubundi n'uburozi n'ahantu uzagera gatatu igihe cyacyo cyose none utangiye kuvuga ngo ibintu mbivuyemo mu mutima umuntu ukamurojeta ukamurekura noneho rero kumurekura ubasha kumurekura mukiri kumwe nta kintu ubukimukorera
na intimite habe no kukumukoraho no mu mabanga y'urugo nawe abagikorwa mu buriro umwajyama muri kilometero ndakaryama mu yindi kilometero rwose ntushora kumuhobera ukavuga uti dezorome ibintu bivuyemo mu mutima ariko ukiri kumwe nawe nubundi n'ikimenyetso kigaragaza ko nyine umubano wanyu warangiye kera ni ngombwa rero ko iki kintu ugitekereza ubwanyuma noneho rero haraho bigera ukavuga uti ibi bintu mbivuyemo ukabivamo rwose ukava kuri uwo muntu mu mutima no mu bikorwa nta kintu kizima nacyo ubu kimukorera uhituba umuturanyi we mu nzu iyo muntu abana agakora ibyo nawe ugakora ibyawe agenda atakubwiye ukagenda utamubwiye igihari ni ukuba umwe nyine avuga ati mfite abana ufite umutima ugikora neza ugitera neza abatangira kwita ku bana gusa ibi bintu rero nubona uko ari bine uzamenye yuko uko uzabigenza kose umubano wawe nta hantu uzajya uzashaka abantu b'incuti baze babunge uzashaka abayobozi baze babunge ariko nta hantu bizagera cuti zanjye rero ni ngombwa yuko muha gaciro ibi bintu hari igihe uburimo kwihambira ku muntu n'ubundi kandi ukashirwa utinze yakwishe cyangwa se ugashirwa n'ubundi ibyari ibyo utekereza ko bizahinduka n'ibihinduke ariko byanze bikunze niba wicaye mu rugo ukaba wumva neza ko uwo muntu nakina kikubwiye cyangwa se ukavuga uti uyu muntu ndamurekuye n'ubundi nyine ubwo waramurekuye byararangiye ariko ni mutina n'ubwabyo kubera yuko akenshi uri kumwe n'umuntu n'umukorera ibyo yifuza cyangwa nawe ntakora ibyo wifuza hari igihe ujya kwibona ukabona umujinya n'uburakayi birakuzuye biraguteye ukoze ibintu bidakorwa utageze unarota no mu nzuzi hari abantu benshi bakora ibintu bataravuta arabicanye ahubwo akanya gatoya mu masegonda makeya bitewe nuko umuntu arimo kwihambira ku muntu ugasanga umwe akoze ibidakorwa ujya ubibona no mu mafilime kenshi hari abantu badashobora no kuba bakwica ariko akavuga ati uyu muntu sinamukoresha ikintu kibi kindi akagushakira ibintu by'ibirozi bikakwica akagurwaza ukajya kwa muganga bakajya bagutera inshinge z'iburwayi budahari kubera ibintu umuntu ajya kugaburira mu biryo mujye munitonda n'uburi kumwe n'umugabo cyangwa n'umugore mutumvikana na gahoro kugeza ahantu ubona yuko harimo urwango buriya umuntu ukwanga yabasha no gukora ibindi bintu bibi utashobora gutekereza ubwo rero ujye unigengesera n'ibiryo musangire ku biryo azanye mubisangire naho ubundi umuntu kwanga yanakwicira mu biryo mubyumve rero mwitonde rwose kwirinda biruta kwivuza iyi nuko ari bine mu bihagaciro niwe uri mu buzima nk'ubu ngo umenye ko urugo rwawe rwarangiye dore ko njya nivugiye mukavuga ngo ndimo ndasenya ingo na muntu usenya urugo rw'umuntu ahubwo urwarwo rurisenya umuntu avuga ibyo abona cyangwa se nibibaho abantu mukunda kunyandikira mwibaza icyo gukora na muntu uzakubwira ngo reka uwo mugore na muntu uzakubwira ngo reka uwo mugabo ariko we n'umutima nama wawe muzi icyo gukora nuko ameza kumwihamira kandi ukakomeza wumva umutima urimo kukurya n'ubundi uzashiduka nta kintu bibyaye nta kintu bimaze nshuti zangire kwirinda biruta kwivuza imana yo mu ijuru yonyine nikubwira ngo igihe cyo kugenda kirageze na muntu uzakubwira ngo va mu rugo na mugore uzakubwira ngo va mu rugo nta nshuti zakubwira ngo va mu rugo na mubyeyi uzakubwira ngo va mu rugo ahubwo igihe kigeze ukabona ibintu bidashoboka ahubwo harimo urupfu urahunga nyine nshuti zangire kwirinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kubambwira mu byo ntavuze yakiye muri comments niba umushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe igisho kwana namwe kumwe nanjye dohote w'impuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye bye.